Soso ni wowe ndikubwira. Ni wowe ndikubwira Soso. Ubukwiriye ku myaka ya utarageza 30. Ukwiriye kurya kane ku munsi nk'izo nk'inshuro rahina arya. Umwana urya kanwa. Umwana urya ibintu byose ntacyo atoranya. Umwana utari bwicwe n'inzara. Naho kabugikomeje kurya ukanwa nkaho uri konsa uruhinja utarafata imfasha bere. So brief to gang with Zima. Okay, a lot of them notice. I'm not joking. All my guys, them love me. Since 06, I've been writing this story. Hello guys, mumeze mute, nizere ko mumeze neza cyane cyane cyane. Nanjye meze neza ndashima. Oh. Guys, wait. See the outfit. See the outfit. This is imyenda nasigaye nambara ni hatare mw'abantu mwe. Kunezeza umuntu wanjye ni danje. Mwari banya ufi? Let me see. Let me show you again. Look at the outfit. Imyenda nanjye iri kunsetsa. Iri kunsetsa. Buruko ndi kwambara ikanzu imwe kuri imwe kuri indi biri kunsetsa bikanditse. Ariko by the way ni nziza nta kintu itwaye. Ariko nyine iyi myenda karako ntayimenyereye. Byansekeje cyane. Buriya mpamvu muri kujya mubona muri video ndi kubabwira ngo see the outfit. Niba mfa Davinah arebye akavuga ati imyenda wambaraga kera nuyisubiraho uzajya ugaragaza ikigihe Nyanza cyangwa se uyice kubera kubyibuha. Ahangaha tugomba guhindura umuvuna wawe. See the outfit. Mana we, see the outfit. Tumara iminsi nyine turi kubivugaho nkambwira njye ntabwo nakwambara ibintu birebire akambwira ngo uzabyambara uduteye ngo ibiki. Nkambwira njyewe yo wapi. Ariko kera yigeze kumbwira ngo surebe ngo ibi bintu bikora ngo surebe ngo tututwenda ngo wiyambika ngo surebe ngo tudutopo ngo uba wambaye ngo nturebe ngo tudupantaro ngo tukintu iki ngo hari igihe kizagera wenyine ukabyikuraho. Hari igihe kizagera wenyine ukagirute ukabyikuraho. Hari abantu bari kunsakuriza hasi nzayitekera moto. Mana yanjye mwihangane, ntabwo ushaka kuva muri video ngo njye gukinga hariya. Muri kumva nkamuhakanye nkambwira njyewe n'imbyara ntabwo nzajya nibyo biryo byinshi ntazabyibuha, njyewe n'imbyara nta gikoma nzanywa, njyewe n'imbyara ntabwo nyine nshaka gutakaza itaye yanjye. Iki Taye yawe akandeba agaseka akavuga ati igihe kizagusobanurira neza uburiwe. Ariko guys nanjye ntabwo mbese njye niyumvisha ukuntu mbese iyo ndebye nk'ifoto yanjye ya mbere kandi mfite Davinah nabyeye Davinah nyine nk'iyode by'ukuntu narasubiranye meze neza nkareba niyo ubu ngubu ndavuga wabagahe wowe. Nuko rero ndacoze ngo twenda online ariko barayanjye genda kuri shenye genda kuri tema niba ari bike ntazi genda kuri amazone coze ngo twenda dushyira mu kagare ndavuga nzatumwereka ntugure ari uko yatubonye yadushimye muzi utwo twenda twari two ni ukuri umwenda murimo munini urimo navuga ngo ni Miriam umwenda wawe nyine uri Miriam kwa apana raji apana extra raji apana muzi se myenda cyakoze miremire kuko nyine ndabizwa kundi ibintu birebire ariko nyine ari akashipo n'agashati nyine agashati
kagezu marange za ndazkubashira hamwe foto twendana nacyo zinzi ndabimwe kanabwa arashari wanje izi neza nzozi mfite zo kuzongera nkangana gutya nkambara tuno twenda arambira ariko uri kugira ngo uri kugabanya abana cyangwa uri kubongera ndamubwira ko bedeke arambwira ati niwambara tuno tuno ndi kubona washyize mu kagari Ni wambara tutwenda dukureba wacuzinze crop top nyine tudukonda uti Davinah zambara iki Ndambira wayi nti tutakwambara bimwe akajya kubita makamina nyega kubita makandi arande baravuga ati wawe uracyafite ubwana bwinshi Ndambira noneho Jewe yo nyandagiye kuyigura kandi I hope ko izamfasha nkananuka nimba kandi kuyambara nyine nzagabanya ibiryo nzagabanya ibikoma nzagabanya ibiki byose ngaruke kuri Taye nambara turo twenda nibyo bino ngiye nshaka arambwira ati ko tari wonje ukiriza umwana none biragenda uteke ayo mashariko zayabona nkwe amazi nkwe amajinja nkwe amakokombure banwe ibiki ndabagira oya Abagore hari ibintu tuba twipasa miremire hari ikintu bita ngo wipashije umupira muremure cyangwa cyangwa ho bibyansize atwenda sintwadarinze arambwira tugure sinakubuza uburenganzira bwawe ariko iyi myenda ndabizi nawe ubwawe uzashyiramo niwireba ukuntu bikumereye uziha umwanzuro wo kutayambara ndatwadarinze amadolari ndayatanga atari make guys iyi myenda yaje nashyiramo akaboko guys nashyiramo akaboko nashyiramo akaboko aga crop top ni karenge na hano ubwo ko matirije ngahatiriza akinjira mu kaboko kugira ngo kamanuke muno mu bitugu bikabe bibaza ubwo ko matirije ngahatiriza kakamanuka kaka ndikaba mukonda uti nyine wenda kagarukira musi y'umukondo uburyo wambara ipantaro nyine ukazamura like nziba muri we muri kubibona ukazamura nyine ku buryo nyine umukubona wa mukono wa mukondi kunji w'ipantaro nyine ugahura n'agasengeri agasengeri giye kakangerera hano ipantaro ikagera hano what I was like wow ni gutya nabaye nkaba ntabizi Ni gutya nabaye nkaba mu mutwe wanjye ni imagine ko nashobora kuba nk'icya nakwambara utwo tuntu ndavuga menye ibyo ari byo byose ntiyizi neza ubwo udukanzu Davinah uri kunsakuriza agafite ibitotsi ubwo rero udukanzu twiza pe tutumini yego ngiye nizo nkunda na yambara ikanzu ndagira mu mavi igahita igera musi y'ikibuno ndani neza musi y'ikibuno nta no kumanura ngo wendirenga amatako wow mbega soso mbega iki mama uzi ko nanyweye ibikoma ngakabya uzi ko hari ibintu ababyeyi tubwira ukavuga ati kamwe kano gakombe kamwe umwana wanjye yiyo nkeza byamara kuba saa yine katekanije n'akano kagati umwana wanjye yibonera icyo kunywa saa sita ibiryo ugakubita Davinah what do you want guys mwihangane mbonye kumusinziriza biri bumfate amasaha yanjye akaryama nanjye nyine akakanguka nkeneye nanjye kuba nasinzira kandi tugomba gusinzirira rimwe tugakangukira rimwe yewe ntabwo uwo mwana ajya nyoshya ngo asinzire njyewe nicaye iyo asinziriye nanjye mpita mfatira papa wawe se ari hehe hano what is your daddy
Say mama. Mama. Laina. Say mama. Guys, we're gonna video ikabira hagaze. Yemvuneza abahanze. Ubwo video ikabira hagaze uburangiye kubanza nyine mwiteho umusinzirize ntakundi ariko arasa gukanguka nange ibitotsi binyishe. Murikumva babyeyi kuno ari danje. Nikumva cicitsa tenke kamwibe nkomeza akavideo. Yananye bagije ibyo ndi kuvuga. Ndavuga mu byukuri hari igihe umubyeyi nyine ajya yibeshya akavuga ati kamwe kano gakoma kandye saa yine kangira ati ukazashiduka warabyibushye urarengerana. Reka bari ko mvuga. Guys, tuvugishe kuri ku Imana mu ijuru turebana mu maso. Umwana mfite wujuje umwaka. Nari nkwiriye kuba nk'inkimwe igikoma nk'uri konsa uruhinja. Umwana igikoma ntetse ngiye nawe tukagisangira. Umwana w'igikoma, umwana urya, umwana ubu mu byukuri nari nkwiriye kuba nk'ikomeza kunywa itasi imwe ebyiri z'igikoma. Tuye twibwiza kuri mwaba mama. Ubu mu byukuri nari nkwiriye kuba na Raina zajya rya gatatu ku munsi kane ku munsi. Nanjye ndye kane ku munsi. Umwana uri burya ibyo bintu agahaga akarenzaho amata agasinzira. Ubu nkwiriye Soso ni wowe ndi kubwira. Ni wowe ndi kubwira Soso. Ubukwiriye ku myaka yawe utarageza 30. Ukwiriye kurya kane ku munsi nk'izo nk'inshuro Raina arya. Umwana urya kanwa. Umwana urya ibintu byose ntacyo atoranya. Umwana utari bwicwe n'inzara. Nawe ukaba ugikomeje kurya ukanywa nk'aho uri konsa uruhinja utarafata imfashabere. Soso buri ufite ubwenge buzima buzima. Guys, iyo myenda yatumye nitekerezaho kabiri. Papa Davinah nawe atambwira ngo iyi myenda waguze uri kubona amafaranga yapfushije ubusa. Nanze kukubuza kuko wari burakare ukanesha umutwe. Kuko wari burakare hano ntiturye. Kuko wari burakare hano ntihagire isuku ikorwa. Kuko wari burakare umwana ntabyo nka mashereka mazima. Nanga kukubuza ndakureka amafaranga uyapfushije ubusa. None reba imyenda uguze. Imyenda itari kujya no mu kaboko, imyenda itari kurenga no ku mabuno, imyenda itari kurenga mu nda. Mu nda ho ni ikindi cyo ntabwo ndi bubigarukeho. Kugira umwenda umanuke urenge inda. Sera big problem. Sera big probleme. Wiki. Big probleme. Gra probleme. Gra probleme. Atariko nyine amafaranga genyareba ubwo ni papa Davinah ati amafaranga genyareba kuko abagore imuna babujije ikintu mugira ngo ari kubima amafaranga ngo cyangwa mugira ngo nyine ngo ati narakuretse ngo nawe wirebere umenye urugero ugezemo niba ubyibushye umenye ibyo wambara igihe uzananukira nabwo uzamenya ibindi bintu wambara. Avuga urinshishije amashaba wowe. Arambwira ati rero igikurikiyeho sindibwite ku mafaranga yagiye kananjye mfata ayandi abe 200 abe amadolari 300 abe amadolari 400 nkugurire amakanzu nanjye numva nshaka uyatryinge noneho ubigereranye n'amakanzu weho waguze ubigereranye n'imyenda wawe waguze umubwire ngo uri mu kihe kigero nawe ubeho wiyizi. So ndangije nyine nkajya ndeba amakanzu nkavuga Ni aruna kani ntago sheri yagura aya makanzu ntago bishoboka. Noneho ikintu cyansekeje nkapfa niba nagombaga kwambara wenda large cyangwa extra large none narage ndagura 3 extra large. Muri kunyumvira? Mbara munyereke muri comment mumbwire ikintu yarashaka kumbwira ubwo mu marenga. Ndamureka arataha. Ndamubaza shiri kuba mbwiye ngo wanguriye imyenda wowe iyo wantoranyirije ni iyihe myenda ntabwo bari bayideriveringa ahita ambwira ngo kuri telefone ngo bambwiye ngo banyeretse ko nyine ngo bayideriveringe yahageze. Ndavuga wa uririya nabonye ngo ni iriya ndamubwira waguze ahe mabara arayambwira nsanga ni ndagenda nkweshebana
Igi package n'umujinya mwinshi ndamubwira iyi myenda iyi tanifashishe wenda kana ndamubwira iyi ngi niyo ngure ibi ngibi wagira na mama atakwemera kwambara ndamubwira tubigerageze duhamagare mama tumubwire ngo tumugure gift tubimuhereze urebe ko yabyemera kubyambara ndamubwira iyi ubwo uruko ni ngi ngiye nayambara koko umwana w'imyaka ingahe giwe nayambara hey oh my goodness arambwira ati wowe ambara ndebe nibitagushimisha nubundi bireke nubundi amafaranga yapfushije ubusakari nubundi byo waguza nabyo ntuzabyambara guys ndambara hari mubitamo ndongera nambara bwa kabiri haya mubwira iyi koko be iyi ingaruke dodododo iyi koko ni imyenda wangurira arambwira ati igihe ugezemo iyita urimo yo kwambara imyenda nkingi shiri wanje numara gucuruza pe si kuko sindi bukubuze ngo winywe icyo gikoma kandi nkeneye kunyonkereza umwana sindi bukubuze ngo wirye amasombe nkeneye ku mwana wanje bona intunga mubiri mu mashereka sindi no kukubwira ngo umucuze mu gihe udatwite mu gihe nta kindi kibazo ufite mu gihe umwana wacu atanze ibere mu gihe akiryonka amanitse akaguru munsi ko nari nayonka akaguru kamwe kari nkiriya cyangwa ko nk'umugongo we uri hino mbese guys ukuntu yonka nyine ahageze kuno yonka birashimishije ku buryo no kumukura ku ibere nanjye bwanjye numva bitashoboka arambwira ati umwana wanjye ntihageze aho gukunda ibere ugomba kunyonkereza umwana mu gihe nyine udatwite utarwaye udafite ikindi kibazo kandi nawe atarijyanze so ayo masombe rero ugomba gukomeza ukayarya icyo gikombe ugakomeza ukakinywa kuko nta mwana ageze agiyeyo nk'amazi narya utwo turyo duke narya iki ibyo ari byo byose yarya aronkeya ariko umwana agira ute yonke numva nanjye nibyo numara kumucutsa mugore wanjye soso wanjye soranje wanjye umutesi nkunda umutesi umwe natetesheje bwa mbere abandi bakobwa banjye bataraza ni wowe muntu wa mbere nabonye mbere y'uko bari abakobwa baza gera dufata umwanzuro wo kubazana ku isi numara gucutsa umwana nubona atari cyo gihe cyo kugira ngo wongere ubyare niba uri kubona umubyibuho wawe uguteye ikibazo niba ubona ugutera kompuregisi ukuntu uzafate biriya bikokombure mbona abandi birirwa babeta ubinywe ikibi nuko bitazakwica nurangiza unanuke ku buryo uzangana uzajyamo mbese uzabamo kimwe cya kabiri cy'uko ungana ariko muri iki gihe urimo sheri wanjye reka ngufashe kwimenya reka ngufashe kwimenya wambare ayo makanzu n'umutima utuje wambare ayo makanzu unezerewe hahantu umwana azakerera n'ibere hari ukuntu nyine mbona ngenjya nko gusenga nambaye nk'umwenda nyine wenda ngeze nk'ahantu ufashe cyangwa se nambaye nk'iribaye bikagora gufungura kandi rayini yatekereje ibere iyo yari ari kugendagenda n'amaguru yageze imbere iyo yatekereje ibere agaruka yiruka nk'aho hari ikintu abaye iyo yatekereje ibere mu buzima bwe aza nta handi ari gushogonyora ari hano aravuga atereba aya makanzu yawe afunguye imbere uzajya uhita unubona umwana wanjye akeneye ko nkabitekereje nk'ukuntu umubona uzajya uhita ugira ngo unyonkereze umwana wiyorose imbere apana ibintu byo kugorana ngo wagiye gusenga ngo utashutanye utonkeje umwana ngo bitewe n'ibyo wambaye arabinyumvisha amakanzu nkayakunda gutyo amakanzu nkayakunda gutyo ariko disi nayambara nagenda nyine abantu bakambwira ngo wambaye amakanzu meza nyine bakahama komplimenti nkumva nyine ni byiza so guys muzima mvumva izi story muzima mvumva iyi story bari mwirwa mvuga ngo turabyibushye
ukareba umuntu ukavuga ati si uyu muntu angana ati ukareba umuntu ukavuga ati si umuntu harya ati ukareba umuntu ukavuga ati ntabwe ngufite bwo kugabanya ibiryo kenshi hari igihe natwe tuba tutisobanukiwe abo turibo uzi ni nko bimeze nko gutuka n'ubundi umuntu udafite ubwenge ko n'ubundi ntago amenya ibyo uri kumubwira ikindi kenshi hari igihe bamwe bahitamo kungana gutya ngana bitewe n'inyungu z'ukuntu bashaka konsa abana babo sinzi bishyigikiye pe simbishyigikiye ngo nkwijaga y'igikoma nk'iyonywa oya singushyigikiye ngo urye isombe isafuriya yuzuye nk'iyo ndya oya singushyigikiye ngo urye inshuro icumi nk'izo ndya ku munsi niba ubishoboye bikontorore ariko niba utabishoboye nkanjye sheri wanjye reka tuziyambarire amabubu reka tuziyambarire amabubu ntakundi twabigenza ntakundi twabigira natwe ntabwo twiyanga gusa umuntu umwe yarambwiye w'umushuti wanjye yarambwiye ati soso uko kubyibuha ukungana nta nubwo bikabije bya danje ariko si kuzahora kimwe nuko mu myaka itanu ishize siko warungana bisobanuye iki rero ko n'umuyindi myaka runaka iri imbere si gutyo uzahorungana niba uri muri ibi bihe byo kubyibuha byenjoyinge niba uri mu bihe byo kuba nyine uri kuri Taye kuntu nabyo byenjoyinge kuko hari igihe kizagera ugasubira kuri wa mubyibuho bikagucanganyikisha ndavuga mutima wanjye uraruhutse menya ndabyumvishe ndigenderaho peri iranyubaka uri kumva so rero abantu mwirwo mwataramye ku bandi ngo kunangana ngo ibikini bikingi ibikini biki ngo kubana babiri ngo maze ko nk'igikecuru ngo nk'ibikini biki ngiye bona sanze kimbyi bushya ahari ari amahoro mfite yena mu komo ndebuke sintekereza ibintu birenze uko mu ndeba gutya sindaryama ngo mbore ibitotsi uko mu ndeba gutya nshobora kuryama mu masaha 24 nka yahenura guys ariko bwe ngo ntago mfite umwana mutoyi uko Davinah we ni mukuru hari igihe yajya agenda kwa mama muri weekend akabayo mbese ku isabato no ku cyumweru iminsi ibiri ari kuvuga ngo Raina nawe ngana na Davinah ari kuvuga ngo nyine kwa ntabwo mfite umuntu mutuma mbyuka nkajya guteka igikoma ngo anywe nshobora no kuryama n'amasaha 24 nkayarenza pe simbabeye nta bindi bintu birenze ntekereza ntabwo iyo ngiranye ikibazo n'umugabo wanjye ubwo nyine iyo atansanze ngo tubikemure ubwo nyine ndituriza none se nakoreye panike se panike ibiryo bye binyinanirire panike kunywa icyo nywa kinyinanirire ashwi nasanze ngo atari we nge so gaya nguko iyo story y'imyenda sigaye nambara aya makanzu nyine nagiye muri mudu yayo ariko nyine biransetsa kumbe ibihe bihindura ibintu nushaka uvane muri kiganiro iki cyonyine mvuze ibihe bihindura ibintu cyangwa igihe gihindura ikintu kandi buri kintu burya kiba mu gihe cyacyo mwabyumvise so mareke nsoreze ahangaha rero mbateye story z'ayamakanzu guys mbateye nyine babyibushye mbateye makabaraga mukomeze nyine mwikunde mumenye ko hari igihe uhura n'umuntu guys ubyibushye pe nkanjye ariko ugasanga umwenda yambaye ari kugenda manura manura kandi iyo uzari ubyibushye ukambara ipantaro iyo izamuye ikagera mu nda ihita yihina ikizinga igasubira hasi amaguru agenda kurura ipantaro iyita ari hejuru itageze atari high waist igenda imanuka ku buryo ikibuno cyose kigenda kiri hanze ubese ibyo ngibyo nibyo nshakara oya munyihangane abantu mutaka munda mu bintu binini nka bino munyihangane mbanze nonse Raina nonse ku rugero papa we ashaka yishime nonse Raina iminsi igihumbi nyemare ariko nka ubundi namara gucuka ari amakokombure nzayanywa nzakora iki byose nzabasi subire kuri Taye abantu bo muri comment none mujye munyandikira mumbwire ngo wow wagabanutse wow usa neza iyo umuntu abyibushya nigi atajya yambara ikintu pengo kimubere amuteringi
kandi wenda icyo wambaye ari cyiza cyangwa wenda icyo wambaye gihenze ariko ugasanga ikintu wambaye kubera ko nyine ufite tire de forme kabona wapi wapi pe ntibivamo so mureke nsore zangaha rero ndabakunda cyane imana ibahe umugisha abantu banjye ndabakunda mushimire papa Davinah mwandike muri comment mushimire mumubwire ngo yarakoze kunyambika ibi biteteye kandi nyine ntabwo ndamu ntabwo nigeze musaba imbabazi nyine y'amafaranga napfusha ubusa ngo utwo tuntu ariko nyine zatubika ninzanjya kudurira muri garderobe nkatubona bizantera imbaraga zo kutarya ngabanuke ishaka so bye rero ndabakunda cyane bye.